Ndahira, tugasangira. Ndeba ndeba usore, utegereje ko ndi buguha. Nta kibazo. Ubundi muri make ubu umbitsemo umwenda, nzakwishyura nanjye. Wenda kubwira ko nayatwara ukabitekerezaho kabiri, ongera ubivuge se. Bisubiremo igihe wayatwara. Niko bimeze, niko bimeze. Shyiramo metero nkwereke. Sinzongera gukinisha umukobwa mushya muri karitsiye we. Rwose birumvikana, hagati yawe n'uyu muntu muramutse muyatoraguye, umuntu wayajyana, birumvikana rwose ninjye wayajyana. Umva kandi, use wayatwara niwe undi uri muri gahunda. Hasi ngende, hasi ngende, hasi nyinjirira uzanye take away. Ngende hasi, ngende hasi, ngende hasi nyinjirira uzanye take away. Ngende hasi, ngende hasi, ngende hasi nyinjirira uzanye. Wahora ni iki mwana? Ubuze sha amahirwe nce muri se, ndabikubwira man ngo umfashe iki wowe? Noneho urahubutse, ahubwo ongera wurire. Sha man, urabizi, ubizi ko turi inshuti se? Uretse no kuba turi inshuti, ubizi ko twinye guhera mu wa mbere primaire, ntabwo ari primaire bino, guhera maternelle, primaire turiga, secondaire, menya na kaminuza tuzayiga. Ah bro, uretse ndaje. Bro, mfasha kureba, mvuye mu rugo nsanga bansigiye kano nyine, petit frère yariyeho baransigira ngo ndavuga ati ntabwo nagucura n'ubundi. Bavuga ngo abasangiye ubusa bitana ibisambo, ariko twebwe ntabwo twitana ibisambo. N'ubundi umugabo n'uburyo twakarya n'utw'abandi, ndarya gato nawe nkuheho. N'ubu turi inshuti, turi inshuti. Cyane nubwo kari karyoshye. Karanurira mwana. Bro, umva, nibutse n'akandi kantu kandi ndabizi yakunda gutoroka primaire kugira nasa. Ndaje, ndaje. Do reba ga n'ubundi wowe n'umugore tuzamusangira, kandi ndaza kukuzanira akandi do. Ndahira. Tugasangira. Ndeba ndeba usore, utegereje ko ndi buguha. Nta kibazo. Ubundi muri make ubu umbitsemo umwenda, nzakwishyura nanjye, tuzabibona. Ahubwo mwana, nibagiwe kukubwira, wa mukobwa mushya waje muri karitsiye uramuzi, wowe wo kwa Kirimbi? Hari ikintu mpfa nawe nuko utajya umenyera amakuru ku gihe. Umuntu aza ari mushya muri karitsiye ubimenye, kandi twe ba sherefu b'iyi karitsiye. Ubwo wa mukobwa, yego umukobwa, mbega umukobwa ateye ukwe, agenda, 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 amanuka, agenda. Sha! Ahubwo uzi no kureba kweri. Njye nabikubwiye, narumiwe. Ngo iki? Njye namwitegereje wagira ngo ni nk'ishashi y'amazi iri inyuma yiwe. Ushyizemo ishashi y'amazi, ishashi y'amazi. Ariko uriya mukobwa, mbega icyuma, mbega icyuma! Ubwo abantu babona icyuma, ubwo cyane ikiyiko gikiroshe cyiza cyiza. Abonye mu Cyiza. maso se? Ateye ukwe. Warakora ku kirahure. Ameze ukwe. Nyerera, ntabwo ari mwiza. Oya, ntabwo ari mwiza. Ahubwo ni mwiza cyane. Arabengerana. Reka turaziranye, warabemeraga gutoroka primaire, ndabizi. Ntabwo ubeshye, ahubwo twavuze ibigambo byinshi nibagirwa kukubwira. Ubundi dutaraguye amafaranga twayakoresha iki? Ubundi se mbere yo kuvuga ibyo ngibyo byose, ubundi ninde wayatwara? Ibyo biroroshye, birumvikana ko ari njye wayatwara. Gusa ubwo wowe wirebye neza ari we wayatwara, siko nta n'ubwoba ugira, ninjye wayatwara wana. Humura, igisubizo nakibonye kandi kiroroshye, ubundi ni njye wayatwara. Ngo iki? Ngo ni wowe wayatwara? Ndavuze ngo ni njye wayatwara. Ariko umwana, uzi ko hari ikintu utazi wowe? Wenda kubwira ko nayatwara ukabitekerezaho kabiri, ongera ubivuge se. Bisubiremo njye wayatwara. Ese ko mbona mumeze nk'abantu muri gukina ubute, bimeze bite hano? Si uyu musenzi se ubundi uba ukina n'ibyo atazi? Gukina nabyo atazi. Ni ibintu ari kwivugisha sha, ngo tuyatoye ngo niwe wayatwara. Akise kandi? N'ubundi nayo ubusa, tuyatoraguye n'igihe wayatwara. Birashaka aracyanabitsimbareyo. Ubundi wowe witegereje neza, ninde wayatwara? Ariko abantu b'abagabo mupfa n'ibintu budafite. Ese ubundi wowe ushyize mu nyurabwenge, urabona ari nde wayatwara? Rwose birumvikana, hagati yawe n'uyu muntu muramutse muyatoraguye, umuntu wayajyana, birumvikana rwose n'ijye wayajyana. Umva kandi, use wayatwara niwe undi uri muri gahunda. Bomboclaat. Urabona umushozi garatumenyera inshuti magara kwereka, ahubwo se ubundi nta kintu ubaye? Nta kintu mbaye, ahubwo se wowe? Umva dore wa mukobwa nakubwiraga, urikumva? Ndakeka ko tutari bubure ubwenge nka ba sherefu bino karitsiye. Tujye kugenda tumuteretere rimwe, urikumva? Ku buryo injuga nizinshirana tunyunganira, uri kumva? Ikindi kandi, uri kumva, turagenda tuvuga ko nyine bosi ari umukozi. Oya, ntabwo nabyemera, ahubwo wowe uba umukozi, nanjye mbe boss. Umva kandi, iyo amatiku yawe nanga. Basi noneho niba ubyanze, reka twese tugende turi aba bosi. Curuza imodoka i Rusizi, wowe ucuruza amagare ngo. Kagororerwa imuhanga cyangwa imanga cyangwa imageragere, nanjye ndacuruza imodoka, nawe ucuruza amagare. Aho reka twese tugende, ariko ugabanya bya bigambo byawe. Ari reka tugende. Sister, mwiriwe. Mwiriwe neza. Sister, mbona uriya aka gatipe ni ukuri, aka ni agakozi kanjye kakorera mu rugo, kagafura imyenda y'umwana, muri toilette ntihajya haba umwanda, reka reka. Uri kumva? Ubundi uyu nguyu ni n'umukarani, uyu nguyu n'imisiri arayikora. Sister, nuko yarakubeshye. Uretse sister, nakubwira yuko ndi kumubeshyera, urimo urumva? Uyu nguyu ahinga imisiri, uyu nguyu yirwa ajagurura mu gishanga, ugiye ku ndege wasanga ari umuhinzi mwiza abantu bose baza bareba uyu. Ni umukozi wawe akaba n'umukarani? Nakubeshe nawe, kuki utarimo urabyumva neza? Ni nge sherifu. Usajya mvuga ko nyarakuburira. Umusore nk'uyu nguyu anyara ku buriri? Sister, kunyara ku buriri ubona ari ibintu birenze? No kubunutsa inkweto urumva ari ibintu toto, maze n'ubu ngubu nta bagisa yambaye. Ubwo yambaye iki? Gusa ntabwo uri kubyumva nyine, yabunuje. Noneho buri gihe arabunuza. Mba yese tiwabimenye. Ubundi sister, ngewe reka nye guca ku ruhande. Ubundi uyu nguyu tuje tukwegera, ashakaga kugukubita muri uwo muryamane uyu munsi. Kandi ngewe ntuzagire ngo ndanabeshye, gusa bari abatipe. Niko bimeze ra? Niko bimeze, niko bimeze. Shyiramo metero nkwereke. Bomboclaat. Sinzongera gukinisha umukobwa mushya muri karitsiye we.